ibinyamakuru bimbabarire byanditse inkuru kugera kuri level banditse ngo mama Savuriam pasteur yari yamwishyuye maniram pasteur sinari muzi ntago nari muzi nagiye gusengerayo ari umusista wantumiye kuko mana iki nikundira gusenga tu ariko nago narinzi ko ibintu byo gusenga edeli sinzanasubira mu rusengero reka nkubwire impamvu nabyanzuye kubera yuko mu rusengero hasigaye harimo business more than kubwiriza cyangwa gushaka intama z'Imana ego gushaka intama z'Imana nagiye gusenga umupasteur arampanurira ibintu yampanuriye na amafuti 100% nubusa muri make ariko ntago mama Savana ngo avuge ngumugabo mwiza gutya yavuze ubusa oya nta ubwiza bwe se mu marike none se ushaka kuba ko ari ubwiza inyuma mu mutwe yo ntago nshaka kwamenya ko ntawo oya mashana mama Savana oya wawe mutipari seriye uno mutipari seriye akora gym oya njewe yaba seriye buri umuntu agira uko abana n'abantu n'uko abana n'abandi njye yambereye umwana mu bipe ibyo bintu byose birangiye mani ayo materane yarangiye njye nagise mpagarara aho nanga ko hava ndamubwira mfasha usibe biriya bintu kuri YouTube kuko ndabizi neza ko bigeze hanze byari ibintu birebire ndamya mfasha ndakwinginze turi ku cyumweru ihane pe ihane uri kuvuga mu buhe buryo se ubuhe buryo wabugaze si ikinyarwanda se si ubukwe akora ubukwe buri munsi asaba se ne ujya wikina ako umuntu wakoze izi ndimi umaze kunkora wore turu nka kangahe umugome kubera nago adutekereje abantu bagufu nanze kunama ndikura mamagura akajya mu bire nawe na na kintu na amaguru ari kunagana na kintu pfana na nzovu nawe wikwise nge na kanisoro ni meme muntu kanisoro yenda kwibaruka ubu kandi se rutse kuza tumuvuga nk'umupapa urukumva bari ibindi bintu byabintu byanyu byaba pita banze kugira umurimo kubungo bitirama rekuvuga nituvuga ibintu ariko nzajya mureka mugende mugaruke munsa nituvuga ibintu biri sere byo gushaka n'ukaza nimo Petero abana yatoje bari gutera amavi njye urumva ikintu kigoye imana yanyeretse fitire nicyo kibazo nuko uzashaka kumugora kwa gusa nka mama Savara arashaka naho n'ibintu bigiye kumubaho bavuga Mama Safa n'urugiye gushaka bwa mbere n'ubwanyu. Bwa mbere n'ubwanyu mase biri. Reka mbanze mbabwire tutarajya kuvugaho byinshi kuri ibi bintu. Nta mugabo mfite, nta sheri mfite, ndi singo none narwo ndi singo gusa. Ntanubure no gusa. Ndi singo cyane. Umva mana ndi singo urura wa. Uri satisfied? Uri satisfied? Not satisfied. Mutabyitiranye ibyo bintu Peter utabyitiranye. Nago wishimye. Abantu bari kunshinja ngo gushaka ngo bampanuriye. Nabonye wa mugore wa ntuza si yari wa Genesis TV. Ndamubona. Arimo kuvuga ngo ntibazakubeshye. Iracyari. Iracyabaho se? Iracyabaho itabaho. Uzansabira akazi. Urumva ngo ntibazakubeshye ngo nta muntu uri singo yishimye. Ntawe ari satisfied. Ari seriye nawe. Atabaye ari. Ntakatubeshye nta. Impamvu yatanze ni ikomeye rero. Ngo aramutse abaye ari singo kandi ari satisfied. Ngo abafite umuntu agenda bagakemurana icyo kibazo cya satisfaction. Ngo akagaruka ngo akaba adashaka kumuvuga cyangwa amwerekane cyangwa abishyire ku murongo cyangwa ngo amwite sheriff yanse iki nyine akaba ari umuntu uraho muri friend zone cyangwa iki agaco fita barizwa mu turakumvise akivugiye kuri televiziyo nano ntagafite umwe afite ingo nyinshi ateta pinyinshi oya ngiye bari ku icyo gitekerezo cy'uwo mugore ntago nakemeye ariko cyarakubatse cyari cyo wazirikanye naragipinze cyane ko kirayobya abantu ndakubwiza ukuri hari abantu bari single and satisfied muri Yesu muri Yesu se ni yes yes agakiza duhabwa n'Imana comfort duhabwa na Yesu Kristo ituma nakwifuza na guke dushobora kugira none ibaze ko iyo mana ariyo yakusinzirije urukumva ikagukuramo uwo mugore nyine ugomba gushaka igihe cyageze hari igihe kigera ntubimenye kubera ko Imana niyo ikontrola amarangamutima yawe ibishatse urayagira itabishatse ntuyagira niyo wanayagira iguha uburyo bwo kujyana nayo mu murongo ukwiye nariya se yo gukemura umunsi umwe nawe n'Imana iba yaratanze
Ariya Peter nta. None Imana itaguhaye ubuzima waba muzima gute? Imana iragiguha ubushake ariko ukamenya yuko igihe cyawe kitaragera ibyo ngibyo atari ibya ari ibya bise. Nimba ibizi ko kitaragera ku kibugu. Yabiretse ikazabuguha cyageze. Numubiri uburi murakora ariko umwanya ubuhereza byo umubiri wawe uburi murakora ahubwo umwanya uherekezaho kubitekerezaho nirari n'ibindi n'ukwihangana kwawe n'ugusenga n'imbaraga ufite muri ako gakiza ibyo bikwemerera kujya gukora icyo cyaha cyangwa ntugikore ese bitabaye iki bitaza umwihorere ari nyirugo yiyemeje kwishyira hanze ikintu kibabaje nuko nabaririmbye baje kuturi baririmba gospel bariya none abatari kunyizera Ndabona nabo batari kunyiza nabo ntibabyumva baravuga bati wa muhungu ayo bintu ko ari ko kazi bati ko twitwa ko turi mu gakiza 24 kuri 28 bikaba byaragoranye wakwiceke ni impande zo mese mama safa ko wavuze ngo uri singo ibyuriya mu pastor yavugaga ntago byari byo se nta yeso ntago byari byo akusebundire kambabaza ikibazo kimwe ni gute mufata ubuhanuzi mwebwe mukahitamo burema nka ikintu bavuze aricyo icyo ndi kwibaza yarabanje kubaza kubya divorce mu rusengero sibyo yego kandi byo nasubije nibyo nibyo yego ubwo urumva wahambera gutsinze cy'umutwe ubwo yarafite kimwe ufite ubusa yego ahita gukurikizaho icyuko ushaka umugabo ari kubona ubukwe so nawe so ubushaka ntabwo nshaka nta buko ashaka nta gahunda nge na Peter turi mu murongo umwe nta gahunda oya cyo ibyo bintu byanyu ntabwo Petero wowe urabivuga wakabikora urafata umuntu urongorwa buri munsi n'umuntu utarabigerageza nari mukabakira mu gatebo kamwe sinzi cyase abazi mu bashye ndise papa sava nakoma masava ndongorwa nande Peter ndongorwa nande Peter wiye sera kwari ufite sheri mu minsi ishize none se sheri ko yagiye ubundi se sheri umuntu agira na sheri ese ubundi kuki uri kubyita mu mazina ma none se sheri kuki ibyo uri kubyita mu wowe nibiki niwe gushaka none se ni mwari mwarashakanye inde nande aya mwarashakanye mane Peter usuko ne nebe ibintu ari kuvuga mane nje nashatse rimwe nabyo biranga none se siryo navugaga ngo nabyo nturi bara ibyo bintu ntago nkibibara ari umugabo n'umugore bagiye kwa divorce ukumva Peter baranyije baze ku munsi w'urubanza baza bambaye imyenda isa none umucamanza aravuga ati mugende muzagaruke muri serie muje kwa divorce muzamwambaye mwanje mutadashe ibitenge bisa umugabo yambaye agashati gasa ni kanzu ya mada none mama zaragira ati ndashaka rimwe nabwo byaranze iryo tsindi ba nge byaranze ngaruka imihanda ibintu byo kunchinja abandi bagabo ntasobanura ariya ni yendi rimba dream boys baririmba ngo nakunze rimwe risa kundi rudashoboka ze bitanye isano oya kisano zikari ngo mbwishira ko rudashoboka gusa ko kari kajyanye na mama saba kuri rudashoboka Mama Savani nafite shiro amugani. Urumva dore yagize gutya kora ubukwe hari yari muwe mwaka. Peter ibyo bintu byubukwe ntabyo. Sinari naraza kuri iyi mihanda. Ubundi byose ari gatsa ubu. Reka mubwiye amakuru ya Yesu ko nyandi nari ndiho. Yegora. Uzi umugabo bitaza kayo kuri uri igi. Nari ko. Kera giti ngo nyarumva ngo cyari numuvumo. Nge nakoze ubukwe. None wibaze ko za kayo asumbaga DJ Pius. Kandi ngo yari mu gufi muri la community. Yeah. Oh yeah. Mbaga zaka yapimaga metero ebyiri. Ubwo sese yapimaga metero zinga. Yes. Ntebyiri n'igice. Cyangwa uziko nta makuru ufite. Zaka kugira ngo yasumbaga pass kugira ngo Yesu amubone. Yuri igiti cyari mu mvumu cyari cyabitira hafa aho ngaho. Icyo giti n'ubu baragisura. Yeah. Ubonye ko nabaririmbye ahise bavuga batura muhungu arabizi ariko namwe murabizi ko abantu ba kera umugufi yabaga ari nka metero ebyiri woya nge ndi siri ntago ari ukubatisha ni ibintu nzi madamu yapimaga nka metero icyenda madamu umuntu abantu ba kera bari barebare cyane ibyaha byanyu se bizongera gutuma wowe nawe icyenda ushobora kuba ukabije hagombeje yaryamaga gute ariko Zakayo zarebyiri wenda bizi kandi ari Zakayo ye Zakayo wenda bizi ko zarebyiri kumva rero kutubwira ngo igihe washake ngo ntago hari imihanda cyane ntaraza muri iyi mihanda ko imihanda ni mibi we ibyaha hari jarisi Demir Kenzeman ese numva se rejo bundi ariko ejo bundi kuri wowe ni ryari ejo bundi ni 15 sejo bundi se yego nibwo nashatse to
So rero ibyo bintu ese warashatse cyangwa baragushatse umugabo yaranshatse nanye ndamushaka kuko iyo ntamushaka sinari kujyayo narashakanye twarashakanye oya nibyo da niho ubukwe bwapfiriye niho niho mariage yapfiriye niho yapfiriye yagombaga gushaka nuko uvuga ngo iwowe yuzayemo ikintu cy'ubushake hazamo no kuruvamo nubushake bavuze ngo nari kugenda bakankurura buka ya ubundi umugore gushaka umugabo ni umugabo ugomba kumushaka urumva imiryango ikabyemeranya ikavuga iti tugiye kubashyingira bakabwira umwana wabo bati tugushyize hariya kandi ugomba kujyana n'amabwiriza y'urugo n'imyitwarire y'umugore bakakubwira ABCD iwanyu ukabikurikiza iwanyu impamvu bashyingira muri urwo rugo nuko baba bazi uburyo kwa runaka barera n'uburyo abasore babameze bakavuga bati twe turabizi ku mwana wacu najya hari ahantu azaba afite amahoro n'ikimenyimenye ni wahukana tuzagusaba gusubirayo kukubwo azaba ari amafuti yawe abantu bahari twebwe rero suko byagenze niho bipfiranye kuko jama twahuriye imihanda oya nagi wacu bagiye kurambagiza yo cyangwa babaze kurambagiza iwacu twahuriye Nyamirambo A street icon. Njanze ya mihandu igarukaho. Nibakaje bitiranye. Yagukuye imihanda. Nabo yankuye imihanda. Uravuga uti. Wowe uravuze ngo ngiwabo ngo babaga bazi ngo uko ngo hariya ngo yarezwe avuka icyango guhavuka ku gisozi. Abo iyo miryango ntiyari naziranye. Ubwo rero rata twahuriye imihanda biranga nyine byaranze. Byatangiye kwanga nka ryari. Ibintu bibi. Muhe mwaka. Ibyo ndo sinyanshaka kubivuga. Oya nibirebire cyane nawe. Nibirebire nago byarangiye. Ubwo uraje mubaze ngo ese umugabo yarafite ubwana. Ijoro rya mbere ry'ubukwe rya. Usaragibukuza amajoro yahuye nayo Peter nayo shana yose yari ya mbere se oya ni ijoro rimwe rya mbere ry'ubukwe nayo ariko mu masava hari ubwo wicuza kuba mariage yawe yaranze nta muntu utabyicuza umuntu wese buryo aferinze mariage arabyicuza cyane ako so kumva mariage y'umuntu mwari muhuriye imihanda byari kugenda ese ugira ngo bose ntibahurira imihanda oya we nta famiye zikirambagizanye uburasho sho bundi satuzanira umukobwa tubwire ngo iwanyu bagiye kurambagiza iwabo umva azamuzane niyo babarambagije cyo ariko wowe uzamuzane wowe rwose wowe uzamuzane ushaka uzaba wa mutorwe n'ushaka ushaka azaba ari Sofia ya robo bazanye muri arena uruko wowe uzapfe kumuzana nacyo ariko se bizabafasha iki ko ari cyo kibazo bizadufasha kutongera kubivugaho ni ukuri kuko uri ikigani ubundi ngenda ashaka kubanza ukongera ugashaka rimwe njyewe se ukabona gushaka se ese mwagize Yaka papa saka kanda harari mu gatebo kandi buri abo buhanuzi ari we bamuhanuriye papa saka bitareka nkubaza ugira umwana abana apana nushaka kubyihore n'undi nushaka ko mugoraza ahita kubuza kuba rero oya barakuze nibyo byanyu se nibyo byanyu abagore azahita bazire nyine amafaranga azagabanuka niba bageneraga 100,000 ku kwezi madamu narwinjiramo ego ni 50 nabwo mu mezi atatu bwo narinzi ko nawe azajya komaza amazo sarababyaye erega Peter amafaranga y'umugore abara y'umugore erega abana bose ni bamwe none sugira ngo nkabo bana ngiye mba mvuga nawe ntubwo bisaba ko mbabyara uretse wumva nawe ntubwo uri siri ntago azi ko arabe kubyara ntago mba ndishu ntago mba ndishu ako birumvikana njyewe buriya umupeti niyo tunahuriye ku muhanda akansaba nareba nkari ishishoza nkabona ntari kumwe na se ndamuha kabisa buriya buri wese abaza ahantu yagiye agira aho yibuka naho atibuka hari umujama wanjye wareze umwana imyaka 11 ma azi ko ari uwe njye bose abimenya nyina w'umwana agiye gukora ubukwe na se w'umwana nyirizina kuva namenya story y'umukarumuna njye bose bafata cyo kuvuga ati ni ibibazo umukarumuna habaye urumva sade choice live umukarumuna sade choice live ubundi ni ikiganiro urumva ni kiga kirigenga kiba kirimo ibyamamare isibo tv kirigenga twe twikorera entertainment urumva usibye ibintu by'ubuhanuzi bw'ibinyoma wenda biba bishaka ariko se niba bwiye ko ari ibinyoma kuki wewe urabyita iby'ubuntu ni ibinyoma cyakoze bavuga ko ntashaka mbona papa sawe iyo topic yara irangije buriya buhanuzi bwo ni ibinyoma n'abanyarwanda reka mbi crossing ni ibinyoma pe ku buryo pastor Akim
umukozi w'Imana Imana yasize amavuta. Pastor Akim, umukozi w'Imana w'ibinyoma. Oya, akakanura kavuga bagushyizemo wenyine. Batazanya ngo twatwe. Oya, nari ndi mu kiganiro Sunday Choice. Bagushyizemo wenyine hari ya pastor natwe turi kumwe. Uvuga ngo umukozi w'Imana. Reka nkubwire impamvu. Uri kijindiri ngo ni gitiritiri ngo nta ngo ibintu hanura ntago ari byo urukumva. Bagushyiremo wenyine ibyo bintu byivugira. Ariko uwo muniga ni izina rye ndumva atari pastor. Bagushyire muri kamera wenyine batazadushyira mu rafu. Oya. Ya filime kina umuntu witwaga Akimura wari ikigoryo. Asepe tushaka kugera gucyo. Ngiyumvise na ariko yewe ko ntago ndimo. Arukuru ntaku ntakuntu wankuramo. Muri yo wari umwana w'ibwami mani bo mujyana. Ari ikimara iki. Zani yoke. Nako muvize bani, nako muvize filime. Kare ikishibwe. Nago mwize ya filime. Ariko Peter reka mubwire. Mama savi ibintu bivuga ko badukuye. Onyongera tubwire. Ye nago navuga ko umukozi w'Imana Hakimu. Na Hakimu nidi. No ni ibyo ngibyo. Ehe. Imana asize amavuta. Umuntu w'umupapa. Ariko. No mu papa wanjye. Ariko nge ndumva afite. Sano rwa nani umugore agira? Ndumva afite ikibazo kiri pasano na mama savi. Jena, oya Jena bavu nemeye kuza muri iki kiganiro. Okay. Nuko muraburiza kuko nawe yarandaburije. Oya wikiramo nari ndi kumwe na Phil Peter, nari ndi kumwe na Babu. Njewe urimo wenyine. Sinzakwihakana. Sinzakwihakana kabisa. Wari kumwe na Babu na Phil Peter. Muri Sunday Choice kwisibo. Saa 4 na 17 twagiye. Pastor Kim yarampe mu kicyo ni cyambere. Nagiye gusenga bisanzwe nago nari impazi hari ahantu. Nubwa mbere nari impagiye. Ibinyamakuru bimbabarire byanditse inkuru kugera kuri level banditse ngo mama Savuriya Pastor yari yamwishyuye. Manira Pastor sinari muzi. Ntago nari muzi. Nagiye gusengerayo ari umusista wantumiye. Kuko mana iki nikundira gusenga tu. Ariko nago nari nzi ko ibintu byo gusenga. Edel sinzanasubira mu rusengero. Reka nkubwire impamvu nabyanzuye. Kubera yuko mu rusengero hasigaye harimo business more than kubwiriza cyangwa gushaka intama z'Imana, ego gushaka intama z'Imana. Nagiye gusenga, umupastor arampanurira. Ibintu yampanuriye ni amafuti 100%. Ni ubusa muri make. Kuko ntago ntekereza ko Imana ya Pastor Kimu ari Imana yinjije itazi gutandukanya Papa Savana n'itegeka Grazie. N'itegeka Grazie ntawe ubaho. Habaho nani Papa Sava ntawe ubaho habaho n'itegeka Grazie. Ntago ntekereza ko uwo mupasteri Imana yari injije yo kuvuga ngo uzashakana n'umuntu utabaho. Sekataria ni ndinyume muturaburiza tukaguma imihanda. Sekataria yanyweye waramwumbe wegereye umva ntafuke. Ashobora no kubanga. Ntago mari biye ntago biri seri. Ntago biri seri pe. Nanaho na foto ye mufite ngo mushire modeli. Mani ni muyishireho. Babwire. Aba yambaye namanuzo n'impeta nyinshi cyane. Nge nababwiye ngo ndabaha idonido. Oya tubwire. Ubwino. Ko nabonaga wishimye ariko guhanurira. Mani none aho abantu bari kumbwira ngo nari nishimye. First stream muri iriya video ampanu akimbwira ngo Papa Sava. Mani wonataye control. Chuka subira inyuma ndabwira ngo umumubwire ahagarike kuvuga ibyo bintu. Nari mbizi neza ko hari amakamera. Anytime icyo kintu cyasohoka, none ikintu gitangaje, biya bintu byabaye mu kwa 12. Hagari ibintu byejo bundi. Igo mani. Ahubwo rero wowe urimo urahangana n'ubuhanuzi bw'Imana. Ndimo ndangana n'umukarita sumpastor. Nje ntago ndi buguhereze wa mugabo we reka nkubwire. Njewe hatarajya ifoto ye nta mahoro. Ifoto ariko barayifite ariko kibatayishyiramo. Akimu muramubona ifoto aho ngahagaze, ahagaze. None se mama Sava. Impamvu uvuga ko ari ibinyoma se nuko na Papa Sava mutabana. Ikibazo si cyo kubana na Papa Sava, ntago nsenga Imana y'ikigo ry'Imana. Ntago nsenga Imana ico mu bapasteri bavuga ubusa hagiye. Ariko nawe nuko baba baravuze Papa Sava ari inkuru. Ari character ntago bikuraho ko yavugaga n'itegeka Sava n'itegeka Graciane twahise tumenya uwo ari we. Nyine nanjye navuze ngo niba Imana ye itazi gutandukanya amazina. Kandi nguyu reba uno mugabo w'umujama se ntidukorana team uyu. Ntavuga icyongereza cyinshi se. Atakivuga se niyezi. Ntavuga icyongereza cyinshi. Cyane. Uyu nguyu ntago ntatera super braka. Cyatayitera. Kanta. Ejo ndagiye gucelebrating birthday yiwe Dubai. Ahubwo yambwiye ko yakuriye mu Bwongereza. Atahakurira. Ubwo se mu Bwongereza hiwabo ni. Ari
ariko rero pita ntukaburane buriya ni nkubwira ngo ndi muri Amerika tugarura mu gatsatu ngo nabo wageze muri Amerika asa n'umuzuhugaho gato cyangwa ndamwitiranyije niwe da zuminga hejuru gato kure pastor yakimu cimi imana uziko ari we imana niwe ncimi imana niba rinde uziko ari hakimu mukora na jimu uyu mugabo ni umujene ni umpastor smart cyane uyu muri jimu se abaterura n'ibyumba biremereye Eh, ariko umubiri we n'urusengero rw'Uwiteka bagomba kukora. Urukumbo. Eh, we are smart man. Abagomba kukora. Wabona hano harimo abakristo. Na urimo? Wese ntabwo urimo. Niba arimo namwe ta. Ni wowe yahanuye. Nababwiye ngo n'ukuri umukobwa mukanya. Eh, wakujyanye. Nawe numwe mubanjanye. Eh, aransakurije byatari ndavuga nawe ifoto yawe ndayitanga. Niba uri umugore we mbimenye. Kumbe bakujyanye ari benshi. Yawe. Yawe ariko ntago mama Safa nago avuga ngumugabo mwiza gutya yavuze ubusa. Oya nta ubwiza bwe se mu marike. None se ushaka ko ari ubwiza inyuma mu mutwe? Mu mutwe yo ntago nchaka kwamenya ko ntawo. Oya. Mashaka mama Safa oya. Oya uyu mutipariseriye. Uno mutipariseriye akora gym. Oya njewe yabaseriye buri umuntu agira uko abana n'abantu n'uko abana n'abandi. Nje yambereye umwana mu bipe. Ibyo bintu byose birangiye mani ayo materanera arangiye. Nje nagise mpagararaho nanga ko hava. Ndamubwira mfasha usibe biriya bintu kuri YouTube. Kuko ndabizi neza ko bigeze hanze byari ibintu birebire. Ndamubwira mfasha ndakwinginze. Nabimusabye hafi cy'umweru cyose. Umugabo yanga kubikuraho. Agomba gutwika ubuse bari kumufutatwitse. Ubuse tuba turi kumuvuga aha. None azi ikintu cyambabaje. Nyuma yaho yarambiye ngo niba ngo YouTube yawe ngagize igihumbi ndavuga mani. Eh, ngo ntabwo yabikuraho ngo YouTube yageze abantu igihumbi. Ariko urumva batanavugana bati fo bitenye diru man. Oya. Baranavugana abavuga ati ati mibare yazamutse ati the choice ndaje nyiraburiza. Ati turahanganye. Ahubwo mama Saba nawe udorari kongera agatwiko mama Saba bataha. Mama Saba ahubwo ku idorari ntabwo ubwo mukanya uraza kutubwira ngo dukore subscribe. Kuri yo chat ya plastic. Na nureba ko ibintu byose byageza aha. Still now natayikuraho biraba birebire hagati yanjye nawe. Chano ye yitwa ngo iki? Nago mbizi. Nago nshaka kubimenya. Nago mbizi pe. Ese nta mugore agira? Nta byo nako nta wagira tu. Pita nta wagira? Araha. Wabajije uwo murumva. Ngo yamenya kundi mugabo. Jimu si mu mujya mukora na Jimu. Abantu bakora Jimu mu mugabo. None se muri Jimu bateruza intuza. Maze teruza naso. Sha. Dore hari video. Yumugande rigeze kubona avuga ati bizakugora ati kubona umuntu guterura ati kanyama ufite amafaranga ariko nibyo bani bipaso ati dura bari guterura nta kindi ari gutekereza mu mutwe naje abatekereza iki ubwo se ushatse gushyira mu mafite sex pita we mukuremo mura je bari ko amafaranga ntayo pita sa mukuru ariko abajama biyi minsi asigaye baterura ibyuma bafite imodoka mani za pita sagira imodoka pita afite vewiti iyihe kana nta kintu pita afite vewiti ya silver iyihe oyu pastor kimu ndi imihanda mu minsi yashize nabwo ngerega najyaga ndeba statistics tutarashwana burundu ngo mpita mukatira yagiye kugura vewiti umutuku yandikisha pastor kimu inyuma ndavuga nti hano hantu harahi niyo mpamvu ari warakishije make yari yakishije make avuga ati uragenda oya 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 shiri ubonye byose byanze nawe buriya hari akamodoka ngendamo ubikoze buriya nta n'igihumbi bamo ariko karantwa oya abikoze buriya ngo kwakunda abonye ikibanza cyatinze ati n'ubundi byanze oya Nge icyo nashakaga kugira kubwira abantu ni uku ntandukanya na biriya bintu hari ahantu akimara kumbwira biriya na tie control sinagombaga gusebereza umuntu mu rusengero rwa rubwa mbere mpageze kame umunago nari bari kugwa mikoro iyo ujya kumusebya bari gutuma nyine nabuze ikintu na kimwe nkora ndavuga reka mpagarare ibyambwira byose ndabyemera niho rero haturutse abantu bari kuvuga ngo niba ngo yarambiye ngo yampaye akabizu ngo ndabyemera nako yarakagwa wese Ese papa sava mwana rakose namwe mukajya mwakose. Mu mufite cyane kibazo. Ese papa sava kibazo afite ni kiye kuburyo uvuga ngo wase. Papa sava nta kibazo na kimwe afite. None se kuki? Nge na papa sava ntitwigeze dukundana. Nta nubwo ibyo bintu bi. Ahubwo se papa sava yakundanye nande uharuzi bakunda. Ko ntawe muzi bakundanye nge munkize muri bose ni muzima. Nge ni muzo twakundanye se? Eh none se naba narakundanye n'abandi nkajya gukundana nawe aka kanya. Bakundanye. Eh muramuzi yo yarari imihanda nawe. Indese. Harwa twakundanye mane andi mihanda na. Harya yitwaga nde? Aya mu mwihore. Nago nibuka izina. Namwibuka ariko mwakoranaga n'ibiganiro. Nago nibuka izina. Aba epsi ariko se ariko ba wanyuzwe buri ngo kujya gufata icyemezo cyo guhagurukana n'umugabo mutetana.
atarakwambika impeta nta bukwemo nari nambaye impeta mukajya kuri cyane yari yakwambitse impeta ubwo buri aba yagukoreye nk'iki niyo yabije abakobwa tunyurwa manuma Surabi y'umukobwa uyu uri hagati niyo nabonye utambaye impeta uri aho uri yasarayamo uri ehe ebyiri uri ya nkaburi ya Peter uri ayumuganiriza iri joro ejo ukamuterera ibi ejo bandi yagushyira state ya byumba buri ara kumbora n'ibiryo yanze kubyakira ya Wa magambo ni yakumva. Eh, bura ni cyabura ni mpamvu iryo byanze. Eh, amagambo. Eh, arabura amagambo. Utretudu. Kana we yazanye n'abagabo benshi ntiyagakuye kuba ari singo. Ariko ntaga ari singo, ari singo. Uri singo? Aracyari muto rwose. Umwana mwe mubwira ibyo bintu. Yego, ubusoni bari mutoya. Ndo mu bebe. No, Mama Sava, abandi ku ruhande bari kuvuga bati ati ngira Mama Sava na Papa Sava bagiye guhangana n'ubuhanuzi ati nimba abana biteganyaga bagiye kubireka bateganya ibiki nimba abana bateganya gukundana no kubana ngo mugiye guhangana na Pastor Hakim kugira ngo mugaragaze mwerekane ko atari byo nta kigenda kingari ikibi ntabyo duhanganamo nabyo Papa Sava sorry Papa Sava afite ubuzima bw'abayemo Mama Sava afite ubuzima bw'abayemo ikintu kiduhuza n'akazi cyakoze turi nka famiye Papa Sava nta mugore azaje. Turi nka famiye. Nago turi famiye y'umugore n'umugabo. Ndi kuvuga ati Papa Sava. Turi famiye. Nta mugore azaje. Yindeze. Nashaka azamushaka cyazabyihorere. It's up to him. Ufite amafaranga ngana kuriya ngubura yabashaka iki kindiza. Azi ukuntu ba Mama Sava bashaka bagatandukana. Umugore se yagunda azana amafaranga y'umuzanye. Yaranyuzwe, aramuhagije. Ibintu byo gutandukana wabyihoreye ko nawe bishobora kuzakuba. Yega nta muntu ubivugaho cyane. Wese ngiye ko ari ukutabimenya ubundi ugira ngo ntibimbaho. Wewe wa mugari divorce zera kuri phone yawe. Ukuta bimenye. Nuko makuru atakugera. Izirindo bimbaho. Yakwata. Buri uvuga batarabona. Wabonye ari numero. Ahubwo kinsigaje wenda gashya nuko uzabishyira hanze namwe mukabimenya. Eh no no mani. Cyakoze yatumye abantu banyataka. Nange nago mbabaye umugabo. Kandi wari ufite umuntu mwari muri kwivuganira neza bananteranyije na sheri wanje ase nkamwe koko ako subigenza uti utanga preave imbere yo kurekana n'ubu buri kanyu wabonye sheri ubigenza ariko ngena nubwo nabo ndi singo ntabwo waba uri singo ntabwo ari kuvuga ngo ndi mwiza cyangwa ndi mubi ntabwo naba ndi singo muri mujyi wa Kigali cyagenze bite se none so iyo uri kumwe n'umukunzi agufasha iki none ukajya mwitiranya ibintu iyo uri kumwe n'umukunzi agufasha iki mu mibereho nge iyo nafite umukunzi mba njagaraye n'akazi kanjye ngakora nabi nibyo da hari byinshi mbona cyane kugira ngo akazi kagende neza oya nta nubwo ari ibyo byishimo mba nkeneye umuntu umbwira mu gitondo ngo byuke ujye ku kazi nkahita ngenda ako Papa Sava nako Mama Sava ibyo bintu mvuze ndabeshya Shaura benshi kabisa nayo kubwira n'ubu ni ngombwa ko umuntu akubyutsa ngo ujye ku kazi inzara ubwayo ntiyakubyutsa hari amafaranga uwo warabonye kubya inzara idapfa kukubyutsa urugero niba uyu munsi nzi ko naririye bibiri mfite bibiri by'ejo mu gitondo nshobora kutazinduka nshobora kutaryama utunze imodoka uri bugure sanse yiyongera buri munsi ibintu by'imodoka byiyorere njye nakubwiye ko imodoka mfite iparitse hariya hasi nta n'igihumbi wampa cy'amanyarwanda ariko kugeza aho ushaka yageza aho ushaka dore twari turi muri Jens Comedy umutipe aravuga ati hari abatipe bigize intwari ngo bagure ibibanza aho kugura imodoka imvura yari iri kugwa ahita avuga ati namwe izo ariko aho ngaho urumva ko baruta abari bategereje ko bazabihabwa Peter muri yenda oya nawe tujya tugereranya ibintu ngo ati abatipe okay sinzi urutundi wenda ariko byo byose harimo urutundi ngo mwigize intwari mugura ibibanza namwe imvura iri kugwa ibyo bibanza byanyu mubitahemo urukumva umuhungu waguze imodoka arayitahamo hanyuma rero uwakiguze n'uwategereje kagihabwa ntihanda azagihabwa oya kandi nawe suvanga ibintu abahungu baguze imodoka ariko imodoka ikora accident igashwayagurika ikibanza ntabwo gikora accident n'ikibanza wagicishamo umuhanda ugasanga nicyo ari kiri muri site Se nibyo ngibyo usanga waranakiguze ushobora kukubwira ngo iki kibanza wakikugurisha ushobora se wanyiracyo
Niyo mpamvu ubundi ngiye mbyirinda ariyo modoka yakora accident narayirinze ari ikibanza narayirinze eh ari etage arayirinze erega mu ijuru tuzagenda cyangwa tuzagenda wirinda ibintu tuzagenda uko twaje mu ijuru byinshi cyane ariko Peter Kankwerik reka dufata akanya gato turirimbeho sibyo bari fresh byaba ari byiza cyane ikintu bitwaye dufite hariya abaririmbyi bameze neza kandi baturirimbeho abadushyize mu mahoro kumera neza ushatse kuvuga n'ukuwe barasa neza ah reba nko muri reba umukozi w'Imana wambaraga kwetu nka wende imbunda zabo sinzizi yerekanira kariya gakwetu rw'ukibitu umukozi w'Imana mukaba mwazanye imbunda zawe mukaba mwazanye mukaba mwazanye niba ari mu bwibone ubwo ntago ari mu gakiza mukaba mwazanye abantu bari buririmbe harimo abasore beza mukanzana muri stress z'abagabo bamvuze ku ma YouTube nk'ubu ngo ndago ma muri akora mwabasore mwibira bintu mu bifata nk'ibibambwe twiririmbe ariko nyerekanira kano gakweto kuno musore shaka abakozi b'Imana kandi kari kugaragara tukareba hari ku ruhande burawe nturi kukabona akora ku Imana reka nkubwire warasenze uburiki ariko utugambo yaho zabwira uriya mukobwa gake gake ukuntu uriya mukobwa nawe ahindukira akamureba yegereza amagambo yegereza nako mikoro amagambo tuyumve uwo ngo ni umupapa kandi wariye ni ugira gute ni urya umupapa ni business igenda neza umuntu afungura amashami ariko mujye mubatubwira imbamba bayageze gutya agasiga impeta mugiye kubona mujye mubatubwira abambara impeta ibi bintu biraducumuza mujye mwambara impeta ujye utinya icyo kintu n'usuri umupapa urubatse cyane byo se aha sina kubwiye kandi wariye ni ugira gute umusenga imana ivuga ushatse kuvuga ko imana Peter sari ikira buriya niyo bagiye guha umuntu akazi baramubaza batufite experience yego iba ari byiza cyane none wowe experience maze kuyigira buriya arayifite tuzamwongera umugore imana ya Peter abegeya iratangira ndimo afite experience yego mwitwa bande abagabo mwazanye uyu wenda muzi yitwa William ni umuntu umuririmbyi ukomeye cyane wa gospel sibyo ntabwo ari we ntabwo ari umuririmbyi se izina si ryo izina ni irihe noneho nitwa Munezero Alpha Alpha yes Alpha ubwo bivuga itangiriro and umugabo ndubatse mfite umwana umwe ah Peter ubiye presentation Peter Peter nawe present Peter presente pe Peter i present tuguhaye umwanya Peter ariko biterwa n'ibintu abantu bakunda wowe nyine mvuga ibyo ne i presente twumve habiri ibintu bye ndumva bitankuru wowe present yago kurose bite none se umusoro ungana kuri ufite umwana umwe ngena kuvuga ko mfite abana bahinga ese Peter babo ni yivuge nawe jewe aba ndukaje ugeranye n'ibiri seriye n'ibintu bya mafuta ubwo abagabo barivuga nanjye nkaza cyakora wenda Peter Sheri nakora ukese abuze icyo avuga nyine mu bagabo nta kundi ubwo tutwibwirira genda umva ibyo bintu bidatwika urabona ko nka King James avuze ati reka nguhe urugero avuze ati ni ngera uhumuriza James ndi umuhanzi w'umunyarwanda mfite alubumu zirenga eshanu mfite imwe muri supermarket zikomeye cyane mu Rwanda iherereye I Nyamirambo mfite uruganda rutunganya kawunga ruri ku isoko uwo mugabo ati nanjye mwumvishe muri cya kibazo uwo mugabo uramwumva oya icyubahiro cye nticyuzuye ntabwo cyuzuye nanjye ibyo bintu byose hari icyo mushaka singara kuvuga uti oya uyu se wigeze wumva ibigwi bya bindi yavuze famiye niyitwika bro ukavuga uti wow urumva aho naba interested yo kuvuga ntireka mvugane nawe numva ibyo ari byo tunaganire muganire nkande hari ibintu twakorana uriya muraganire tuganire ko hari ibintu twakorana ariko se wowe n'umugore wawe n'umwana wawe twakorana iki ko ari byo bintu wabanje kumbwira uzu mugore wakora ibi bintu washize imbere shatita uri humurije papa nuko ufite famiye oyi nyera ariko mbwira ibintu mane twumva twagira icyo dukoranamo uri umugore ntacyo abafata mubwire ngo murumuna w'umugore wanjye wenda umugore wanjye afite barumuna be wenda ibyo uvuze uti nashatse mu muryango ufite abakobwa besigaye nabo babyariye wowe gusa turacyaburiraho
I never saw this coming. Bamaze kugera ku isi uburyo babanye bagakora icyaha ibyo ngibyo byeretse imana future y'umuntu yaremye imana ibintu byose bibiza icyaha kikimara kubaho niwe imana yabonye fitire y'ubwoko none imana ntago yaremye imana ntago ibiza ibintu byose imana ari nabiza kosa satani nkubajije mwirema ryiswi byise habaho koko karo karabashikije bako kari gakenewe ukano kasa karagusengeye mirema ryisi miremwa ryisi imana yaremye adamu yego yiza kubiza ko adamu azakerera umufasha ntago yari gutegereza mu musabe ije no kumukuru rubavu rumwe ntago adamu ari wasabye imana umugore ahubwo imana yararebye ibona ko umuntu atari byiza kabaho wenyine ntago ntago adamu yasabye imana ntago adamu yigeze asaba ntago yigeze agira umushaka abona nawe ko ari ngombwa imuremera umufasha okay niba yarana tuvuge ko ntacyo yabibonye nyuma bivuze ko mbere imureme itari bizi ko umufasha akenewe impamvu sometimes imana duha ibyo dukeneye akenshi none imana nimba ufite inzu ya gete dushaka ukabukirizamo abakobwa urumva imana iguha itaje byanyu ngera iguha ibyo ukeneye ahubwo si imana nibibona pita irwana abakobwa iryamuha umugore gute ntabwo bishoboka ariko nimukaje mufashe ngo mubihindure bibi no kwirukana abakobwa kubirirwana hashobora kugira icyiza kibivamo ashobora kugira ikiza cy'ibibi ishobora kuba ndimo kubigisha imibereho babwira ijambo ry'Imana reka nkubaze ikibazo kimwe nimba Imana wenda twemeranyije ko Imana iduha ibyo dukeneye ibyo turabyemeranyaho nawe Imana iduha ibyo dukeneye ibyo dukeneye ibyo nyine iduha ibidukwiriye ubu niryo jambo bakoresha hanyuma twe niyihe mpamvu kuko ndi kukosora urusengero esha ikibazo usengera ikibazo twe niyihe mpamvu twaba tu oya baza usubize ikibazo ngo ubashije usengera ko urumva mukoresha imvugo zinyuranye mu gakiza nyata nibyo imana idukwiriye ntabwo iduha ibyo dukeneye twese turabemera amana kandi dukorera imana imwe
ntago mbizewe ndimara ntago nabyivagamo niye ntago nabyivagamo ne Imana yaturemye usengera he hari koko ahisha nubwiro ko urumva ahisha kure nk'ubutunzi bwo aho kure pere aho bita mu preceptorie Usengera muri ese. Ariko amakuru ya Hakimu ngo Hakimu buriya ngo yarakubeshye ngo yakuriye mu Bwongereza. Ahubwo ngo yashatse umugore w'umudiaspora bahita batandukana batanabaye. Ah urumva ko rero. Urumva ko mufite utuntu twinshi muhuje. Muje nande se nige mu diaspora. Cyitwa nange baba kuza. Peter, wabonye twapfuye cyo twaje turi inshuti. Urumva savaragira ngo ari cyo dupfa. Oya, bwo barabanye urukumba. Eh. Ariko Hakimu nago babanye. Atari mwishakira iby'isi ubwo turageze iyo ngingo. Oya, iby'ijuru biragoranye. Oya, nimushaka iby'isi njye bavuga ko ngo hariya ngo umukire ngo kuyagweje mwijuru bavuga umukire ngo gucisha ingamba yango muri umwenge w'urushinge. Umva ratabashaka ngo wajya mwijuru warababajwe cyane mwisi. Ntabwo bishoboka mushaka amafaranga mukire ijuru ni iryacu nta handi. Oli Yesu byose yarabipfiriye. Oya wenda nubwo atari byo. Ariko ntago wajya mwijuru araraga warararaga kenshi waburaye urira. Ntago bishoboka. Ariko buriya mama Sava ngiye nkantu nko kwishyurira ugiye nkantu kanyishyurira nk'imodoka. Ati babu araza kuzana afata ino modoka azaza yifate. Ayitware singe kuyifata ntago naba nkubabaje. Cyane. Sinaba nkubabaje. Ni ikibazo gikomeye. None se ubwo Yesu ko yapfiriye ibyaha byacu iyo tutabikoze ntago tuba tumubabaje. Oya babu oya. Waraguye cyane. Urumva yarabyishyuye. Babu urumunyabyaha. Oya. Je ndi kukubaza. Yarabyishyuye. Kandi nawe unyishyuriye imodoka singe kuyifata ntaba nkubabaje. Yapfiriye ibyaha byacu tutabikoze yaba yarapfiriye. Ubwo dushishikare. Urashishikare. Kambabaza ikibazo nanjye. Usengera kwa Sultan. Ubu ngubu ni ubonisha umuntu nka mwaka amafaranga tugakubitana umaze iminsi usengera umugisha uko Imana yaguha akamodoka dore kujya guterana imvura irakunyagira ugakererwa n'ibintu umaze iminsi ubisengera nkakakugurira muri ayo mafaranga Imana yabigushubije mfasha ariko ntabimenye niyo waba wabimenye niyo waba wabimenye niyo waba wabimenye niko wambwira ngo wazanye amafaranga wishe umuntu ntabimenye ngo nagira amatesha cyane aha haratubeshye wabyanga Peter niba hari ha amafaranga menshi aturwa mu rusengero na amafaranga aba Slay Queen yavuye mu byaha yewe yari ahantu amaze yafite amakuru oye duhurira ahantu henshi bandi twagiye gusenga niba rero umu Slay Queen yaragiye Dubai agakubita amezi abiri akazana miliyoni zingahu yarangura ikizi abagiye kuranguza akazana miliyoni akazana miliyoni 5 urumva muvuga Dubai nkajya ngirira ubwoba umukobwa wese ugiyeyo oya okay tuvuga ikindi gihe no kuvuga ngo ntago bagiye kurangura bagiye kuranguza umuntu uvuye Dubai akaza gatura ibihumbi 300 mu rusengero akabiha bishop vugisha ukuri nawe uri bishop wa yakiruka namusabira umuntu anisha imbere ahubwo ngo kuri kwimana kandi nabiza havuye okay ubu ni Yesu turimo ariko kandi ntakunda ariko biranemewe bayi ariko tubere niyo mpamvu nawe wahuye na wa muntu akakuvangirirwaho sumva ko bene data babimenye ko bamvangiriweho uretse pita utabyumva ne erega uretse wenda ribu yagerageje kubaza abahishe Kevin impamvu batabaza abana aho basangira amafaranga baba yakuye ariko nta muntu ujya ubaza amafaranga hano yakuye nawe ntujya ubaza ubu biba bikureba ibyo bintu ibyo bintu biba bikureba Sibyo urabyihorera cyane. Muri abantu bakunda kabenzi agiye kumenya ibintu karya n'imikwirirwamo. Ntabwo yabakikariye. Faranga ryubakwe. Mama Sava. Karame. Wa mugani se wowe nta filime yawe wenda gukora. Aye bakareka. Mba nakumvisha mbere. Kandi iyo utabivuga mama Sava yari guhita avuga ngo ari kubipara. Oya, njyewe buriya ntago ndajya mu rungo gukora filime yanjye. Kuko nabanje kubaka njyewe, kubaka ubushobozi bukomeye nyine kubaka umukinnyi ukomeye. Ntago, okay, sindabona n'amafaranga by the way hatagira umuntu ugira ngo wenda narabyanze cyangwa se iki nta mafaranga ndabona. So ninyi abona nyine ubwo wenda nzabitekereza ariko ntago ari ibintu nyine numva ko biri muri plan yanjye yavuha. Uzakomeza wikinira kwa Mbasa kwa Papa Sava. Yego. Nahandi ese nahandi ukina ni hari kwa Papa Sava kuko honye. Nyina no mu yindi filme yitwa Umwari series ndetse no kwivuka series. Yego. Ako ngibintu bya cinema hajemo amafaranga mama Sava. Ngabakinyi ba filme basigaye bahemberwa ku masaha. Ku
oya ku munsi ahubwo abenshi abenshi bahemberwa ku munsi arabo kwezi gusa bayafite menshi nabahembwa ku munsi Je suis un peu plus de temps. Je suis très heureux de vous parler de gospel. Je suis très heureux de vous parler de Cambogne. Cambogne. Je suis très heureux de vous parler de la salle. Je suis très heureux de vous parler de Rako tuzabona aho twicara. Mama Sava naho ubundi se wagize neza. Cyane. Mwakoze cyane kabisa. Wakoze n'ukuri kw'Imana gususenge abapasiteri niho gukore ku Mana yawe. Ntabwo bazangura ku Mana ariko bazasubira mu rusengero. Oya mu rusengero wapi? Ese Mama Sava ubwo uri kujya inyanzu kabone imodoka yakoze accident wa tubona umuntu uzongera gutega imodoka. Ariga biya bintu byo mu rusengero mwebwe mwabonye yeje ubundi. Bimaze kumbaho gatatu. Bisirikira kuma YouTube bisirikira kuma stati y'abantu nkumva ko nyine ari ibintu biraho nga ariko maze kubona ko nyine beta ruko ntasubirayo ani hatari ni hatari indirimbo yitwa Zaburi ya Ben na Chance Murayizira mukubita iyo ngiyo Mama Sava yavuze yambonye nawe nayo mutumwe ni Chance ngumbari no muri Canada ngo si antuza muri bibiri ahubwo ni nahora ganje kuvuma amashimwe yabandi marebera mu madirisha abandi batana Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yari manuza geza he gutuma mindu ku rugero rwiza rw'uwatawe Nahunga inzira nyabagendwa nkanyura mudusesero kandi mfita masezerano atabarika nahawe Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya bene Asafu nimba mutima ayinza Bwigendera Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya bene Asafu nimba mutima ayinzanye mfite ubuhamya bwigendera itabaza ryanjye y'imoyo mwijima umucyuraganza yamagaritse ku musozi wanjye amishwirirenga Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya bene Asafu nimba mutima ayizanye fitu buhamya bwigendera Mama Sava Umasava ahubwo naza twegere kabisa. Ngo bazasigaramo. Naza twegere. Yego. Peter rimba hip hop yajya zana ahubwo Peter. Yahita rimba. Yajya kubita maka. Amapampe. Eh. Ufita kana ajya avuga. Amapampe. Za gupurira pampara pampampi rampira pampara. Akakita kajya mu. Ahora bayagukubita si. Bishitani Peter. Amashuwa ndiro ni bibwo bayagukubita. Kucubuze ko ari bishitani we. Amapampi. Nzagukubita pampara. Okay, ma definition y'ibyo bintu. Ni amashuwa dire.
Ni shwadiro. Shwadiro? Nzago kubita. Bako nubwira tuze gutereka kuri Arsenal. Nzago kubita pampara pampam piram piram. Ibintu ni bishitani. Ndare yari zinga hamwe. Ikintu muri pampi. Igitani kiri muri nzago kubita. Erege ryo ni ijambo ry'icyongereza ni pampi tap pampi tap. Ivuga American English rero zata urazirya. Bibarara pampira. Ubwo raza gukubita pampira. Ah waruzi ko ari ijambo ry'icyongereza. Ngo nyine urambeshe ndeme. Ye ntago nyameshe abantu bakijijwe nitubeshe. Okay. Ubwo mujye kuturira imbere y'indirimbo ya Mbonyi. Yatwimanye ndumva. Cyara natwimanye byo. Kwatwimanye. Kwatwimanye. Eh na kubita makabiti wa kugana. Bazima. Kubita makabiti sha. Pita nakirimo pe. I'm going to go to the house. Hakumana abacama bacu ari kubijyamo mane na bahava birimo neza bahavu Jeanette bahava ariko ni fresh ubona yuko rwose yagombaga ubona yuko yagombaga kubera iki kubera yuko twese twaremewe nibyo twaremewe kunde umuntu ubona binamubereye ninde wundi ariko wabigi yaba ari umugore nkuri ari gukorera imana uko bibabirenze ni mu bishop no ma portrait niba ari revoya niba ari nde umbwa ngo mane Prophet Joshua. Hallelujah. Tuvuge ko yaciye inzira mu mazi aratwambutsa. Nabyo sibanga. Ayi barabizi. Nesha bundi yaraturamiye. Tuvuge ko yaciye inzira mu mazi aratwambutsa nabyo sibanga barabizi nejo bundi yaraturamiye haleluya tuvuge ko yahiritse inkike ziyeriko aratwambutsa nabyo sibanga barabizi nejo bundi yaraturamiye Yaratwimanye Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye dushirimumu buri munsi iyo twibutse iyo neza yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi Nejo bundi yaraturamiye.
kisibanga barabizi nejo bundi yaraturamiye. Amen. Mundi nejo bundi ahangaha dore aherutse, we aherutse kutwimana. Oya kutwimana.